ako ndashaka kubaza we nani nk'iyo ubyutse nta koga amaso nturibrosa ukatucana data wewe urabona iri juru wowe uzaribona tuzi ngo niba unavuga cyangwa utavuga cyangwa ibirenge bya babiroze urahonga wese ucana data wewe nta no gusaba Imana nta no gushima Imana ngo ko mbyutse ndi muzima Mana nkuragije umunsi wawe wewe iyi Kigali wibere uri like amata kuri abakobwa umukobwa nawe yibere mu tuntu wewe uraza gukora umugisha byuka usenge wereke Imana umunsi wawe ukuntu uri bugende igufasha mwe murabona muri Kigali muze kwibamo gute niko iragize Imana wa mujura we urabyutse ntuzi niba wewe hayo ngo barabaroze nimwe mwiroze barabaroze umva nani ushaka kubaza ikintu kimwe nije mu kabari ukakamaze ufite gahunda yo kutwiba umva nkubwira twebwe tuje muri enjoyment turazanye ufashe amazi utumye amazi ufite gahunda dusinde hanyuma nurangiza utwibe none sindashaka kubaza usibye ko bakuruze wapfuye nka radio ubundi wajyaga ni wakagombye kuguma mu rugo ukanyinyira cya jibu cyose maze nawe ko yanywa mu rugo ukanywa jibu yose washaka ukanywa na niri ibyo ushaka ariko ukaguma mu rugo apana kuza mu kabari ngo usaba amazi urashaka kutwiba wowe tupiyora ubona no gahunda ihari niba ari gusinda ntabwo dusinda tunywa byeri turya indimu harimo amazi ndore harakuruzi cyangwa mbababwire ntukabare umuntu ntabwo uri umubyeyi we ntukabarire umuntu ntabwo uri umubyeyi we umukunzi wawe ntukamubabarire naguca inyuma mureke natwe turagushaka umuntu ugasanga umuntu bamuciye inyuma ariko yakomeje kwihangana mureke wajya ngo urazi muniba kubaje mureke nisibwo nimukomeza kubabarirana twebwe tuzakubona gute hanyuma twumve n'ibyo bintu yagukundiye barakuruze cyangwa guys narababwiye umwe muri mwebwe azafatwa mwebwe none ntiyafashwe ako ni gute umuntu nge ndifata nkaza nkagutereta ajyaho ni ibibazo byanjye bijyanye na finance nohereje boss wanjye nawe azana n'imodoka ye nziza agaruka arira arambwira ngo wa mwana w'umukobwa mwiza ibintu by'inkundo yarabiretse ngo ntagishaka kubabazwa ngo ibintu by'abahungu ngo ibintu by'inkundo birababaza wowe kumbisha mwabajura nibi mwabajura mwimire wewe iri rero niryo rifite amafaranga navugaga abajene hano hanze mwarabanze ngo namafaranga mfite utankura umogi yikinira akadege kubera depression zanyu nibi bintu ndeba nk'aka kanyago ubu ndumva nari hekenya ngambabaza mutera ababyagahinda watumwe wewe barakuruze umva nani niba uko umukobwa utazamushaka raundi imwe irahagije reka ko twicira umugore wacu wowe niba uko utazamushaka raundi imwe irahagije hano kuzajya maramo sukari byo kubandeba kanu karamucuna nguza kakamuhindura niba uko utazamugira umugore ibyo birahagije ko ndeba n'amazi barakuruze cyangwa mwamabandi mwe ndavuga mwebwe mwabakobwa muri gutuma abahungu badashaka biti
umuhungu uraza ukamuraza igihe cyose abishakiye. Mbese uwo muhungu yazagira gute amatsiko kurongora? Muri gutinza abahungu gushaka kwira iki murabaha buri munsi. Ejo bundi nende kubasereza mvuga ati mujye mu round imwe, ariko nimwe mu mwabazengeje amakuru nayatawe. Amakuru nayize nsanga nimwe mu wazengereza. Arakwinginga yakura mu kamwe yashaka kwigendera ukamusaba kakabira ka gatatu. Uwo muhungu urumva yatekereza gute gushaka? Mwamahene mwe ko muri gutuma nabashatse bicuza. Nabashatse bari kwicuza kwira iki mubaha ku ruhande. Ubuhini bw'Kigali. Ndagerageza nk'Imana mvuga ati umugore wanjye ko umugore wanjye ari kubiha abandi. Mama yarizuna yahe dore ko bandeba n'amaso. Umwirukanka barabaruga mwebwe. Nabashatse muri ku Mana barabaroze cyangwa ako ndashaka kubaza mu babyeyi mwe. Niyo mufata ibyo mukabibika bikamara umwaka bidakoreshwa, umugabo waraza neza akarira ku byombo bisanzwe, hari ibindi bibitse mugatekereza paka pastor akagusura akaba ari bwo ubikura mu bya byombo. Wowe babyeyi pastor mu gihe haje umushyitsi nka pastor nibwo ukuramo cya cyombo ukakizana, nabwo bamara mu cyoze mu gisubiza hahandi cyombo cyaje mu mugezi. Mama turabigenza gute? Inna lillahi hataje she wicyombo nago kiri bukoresha. Umugabo y'Imana rya kwisanga ari umwafatanyije kugira mwabye muhinduke ibyombo ni ibyombo muramfanya ibyombo ni ibyombo mwabadamu mwabiguze bwo n'umugabo wawe. Zana icyombo umugabure mu cyombo cyiza birahuri ngo birahuri ninde wababwiye ngo mubikoreho mwabaramwe mugira ubwenge. Akose mama mwahindutse mubyeyi babyeyi muhinduke, iyo ngeso ni izanyu mana we mugira izo ngeso mwabana ibyo yewe ibyombo ni ibyombo mama. Ako ndashaka kubabaza aba mama ntabwo babara mwabye muhinduke. Umva mukobwa we, saba amafaranga ajyanye n'isura yawe wowe. Saba amafaranga ajyanye na taye yawe wowe. Apana kuzajya uvanga amadosiye tukabura amafaranga duha abandi. Urabizi neza isura yawe hanyuma ugasaba igihumbi cy'idolari wowe. Saba amafaranga ajyanye n'isura yawe. Hari amasura y'igihumbi cy'idolari, reka amasura y'ibihumbi 500, 800 gutyo. Saba amafaranga ajyanye n'isura yawe wowe amusura wawe. Karaza neza undashaka 40 byo kujya muri ndashaka amafaranga ajyanye n'isura. God have mercy upon para kuzita. Ako mwabana mubigenza gute ugasaba umuntu afite amaboko n'amaguru uniyasinze atakubonye? Mwahene mwe mubigenza gute? Umuntu neza ni muzima akazi kose agashobora. Allo, oui, chérie. Cyangwa kohereza message. Nintamvugisha sindyama. Mubigenza gute mwamahene mwe? Ntabwo uri ikimuga. Usinaryama numvishe ijwi ryawe. Mumuhazi ibiki? Ntabwo mbyumva. Mubigenza gute? Umuntu w'umusore cyangwa ufite ubwanwa n'umukobwa w'inkumi ufite amabere, uniyaryama atumvishe ijwi ryawe. Mumuhazi ibiki? Barabaroze cyangwa mwabajura kazi mwe. I told you before ntabwo mwanyumvishe. Nambwe ati mureke gukunda nabo basaza. Mwe ari umunsi muzarwara ibirwara bya kera bisabwa kuvurwa n'abapfumu. Bisabwa kuvurwa n'abapfumu. Nzareba abantu muzabakura. Kabanye kuteretana n'abasaza wa mukobwa. Nyaga mike cyane. Ukomeje gusaza abasaza b'abandi. Hari umunsi uzamukira igitagutya gupfiraho. Abantu birgoye amapriza rubagimande comptention, ariko wowe ugakomeza still ukina n'abasaza b'abandi. You going to suffer. Akareka ndamubwira
leta izadushyirireho abahungu birirwa bafunze ngo bafasha abakobwa babana ku ngufu bahohoteye abakobwa. Hano hanze hari abana bari guhotera abasaza babamereye nabi, ariko uzabyemera umunsi wagikirigise kigaseka kikata kigupfiraho. You going to suffer. Gabanya gutereta n'abasaza. Ejo bundi ushaka kuzasanga uri gutereta na ex wa mama wewe you going to suffer. Tamu basaza wakakobwa reba ukuntu gasa kamaze nako gusaza kubera kujye. God have mercy upon us. Uraza kuba wowe. Ay. Wenani gasanga wanditse morning abakuriye sini sinzi utundi tugambo sheri wirirwe neza sini nimugoroba good evening sini harimo ukifata nimugoroba ati sheri mbwira niba utakinkunda wankawe urashaka kubwira iki wiri umusosi wanditse ntabwo bari kugusubiza urashaka bakubwira iki kirenze icyo wamujura we nta kintu wibwira uzabihene kugeza ryari. Good evening wewe afite abandi ari kubyandikira bari gusubizanya ngira niba tugi akubwira iki wahene we kumuzi kwizirika zabigisha kugeza ryari. Uranditse umusose niba gusubije umbwira niba ukinkunda cyangwa dutandukanye yakuretse iki wanjijiwe wewe umusose neza nta message bagusubije ngo mbwira niba ukinkunda wahene. You go to suffer man we. Ndashaka kubaza Barabaroze ako mwabyeyi mingi ndashaka kubaza niyo buri gihe mu posting abo bana banyu niko muda posting abo papa abo mwafashwe ku ngufu mwebwe iyo uhera kwa mbere kugeza kwa kanga uposting abana bawe gusa niko wafashwe ku ngufu posting papa wabo bana tumurebe wowe we niko bagufashe ku ngufu tubimenye postinga papa wabo bana wamukunze ari bogari rero postinga umugabo cyatukwibe ereka abajura papa wo mwana papa wabo bana wari byaranye wowe ndakubaza wari bya kumureke kutuvanga post your husband you get me akunda shaka kubabaza